Reka nawe nari nidundaritse ku modoka ngo nemeze muri karitsiye, mu kanya gato nakira telefone. Ngo Pame, kugira ngo wemere ko ngukunda, ngo nuko mbivugira mu itangazamakuru. Mama we, Pamela kimvugisha, nahise mvuga nti reka ninjire muri Lamborghini Scorpion ku muvuduko nk'uw'ingabo za RDF ku mission. Ku gaparime nakuye kwa mwarimu Kerema, nahise nitereka muri Lamborghini Scorpion njya ku Nyarwanda. Reka nawe yambwiye ngo mbivugire mu itangazamakuru, n'imbere y'Imana nabivuga, nubwo yashatse yashaka ikantwika ngaturagurika nk'injugu. Reka nawe nkigera ku Nyarwanda, umunyamakuru Janvier avuga ngo uyu musatsi wawe uko umeze nk'ikiroso cyoza amakoboyi, ntabwo naguha interview. Ndamwinginga nime interview, niyemereze umwana ufite nyashi ntaseba. Reka nawe Pamela yambwiye ngo nze hano mbivuge kugira ngo amenye ko mukunda cyane. Mvayo unkorere ikiganiro. Naratakambye kurenza uko Kamegeri yatakambye ngo batamushyira ku rutare bakamutwika, ariko biranga biba iby'ubusa. Arambwira ngo uru rusatsi ruri mu bintu bigukotoje cyane. Bitambwira buri nguni iti nyamara hano hafi y'Inyarwanda ni naho hari Kigali Clipper Zone, reka twikoze tugende badutereho umucongo. Nyuma yaho gatoya, mama we, ngo kuva buri kantu bamwima interview kubera nta mucongo afite, ngo nta kintu abona gisekeje mu iyi si ya Rurema. Roxaciyeho igitambaro, wa muniga ahamagara buri nguni, mu kanya gatoya barahageze. Aramubwira ati ngiye kugukaraga ku intebe kabiri gatatu, ndaba nakuzaniye umucongo. Wa muniga aravuga ati uyu musatsi ndaje ngugukize. Mu kanya gatoya, mama we, nyamara buri nguni ararwara sida kubera umucongo. Buri kantu w'abakobwa ntabakira. Muri Mutesi Jolly ntabwo mpari, ntabwo mpari. Ndi guhakanira joro ukaza wowe. Reka nawe.